Chano YAGOTVSHOW yaba ari ya Clement ngo mvuge bino bintu aburi hugo kunyirukana. Iyi chano ntabwo ari ya Clement kandi iyi chano ntabwo ari ya Kina Music. Iyi chano ni y'umuhungu witwa Nyarwaya Innocent aka Yago, the top baddest, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, the most unusual guy, top baddest, top shutter. Reka nongere ngo ikaze ukurikiye MTV MwarimuTV, nizere yuko umeze neza. Njyewe nitwa Jace. Aka kanya tuvugana iyi nkuru iri gucaracara ku mbuga nkoranyambaga, ni inkuru ishimishije cyane nyuma yaho iminsi ishize ari myinshi umunyamakuru Yago cyangwa se Nyarwaya Innocent yaramaze igihe yarafungiwe account yiwe ya YouTube channel ahanyuza ibiganiro bye bitandukanye. Ni inkuru itarashimishije abanyarwanda cyane yuko ari inkuru yumvikanagamo cyangwa se yumvikanaga nkaho ari inkuru y'urwango, bitewe n'uko umuntu waba waraciye ku ruhande agafungisha account y'uyu munyamakuru Yago ari umuntu baba baziranye kandi banakoranye kuva kera, ariko akaba yaraciye inyuma akagenda akamukorera ibintu nka biriya, akamufungisha muri make, akamuripotinga kugira ngo bafunge account yiwe ajye cyangwa se ahagarare gushyiraho ibiganiro kuri YouTube. Kuri itariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2022 ni channel yari imaze hafi ibyumweru bitatu ifunze, nyuma y'uko rero yatangaje ku mugaragaro ndetse anakora ikiganiro agaragaza neza ko channel iri gukora kandi yafunguwe, ariko abantu bamuhemukiye bakaba cyangwa se muri make akaba azagenda abagaragaza nk'uko yanze kubavuga. Muri make ni inkuru nziza yego, ariko nanone ni n'ikimwaro kuba biri inyuma cyangwa kubamugiriye nabi, kugira ngo uyu munyamakuru Nyarwaya Innocent amara iminsi ingana itya adakora kandi nyamara mu gihe bo bari gukora. Ni ikiganiro mbwirwaruhame cyamaze hafi amasaha 2 yose, ubwo yihanangirizaga anabwira abanyarwanda bose yuko agiye guhindura content cyangwa se agiye guhindura ibyo akora, bitewe n'uko yabonye ko ibiganiro akora, ama interview akora akomeza kumuteranya n'abandi bantu bafatanyije akazi. Hanyuma yanzura yuko agiye guhindura indi content cyangwa se ibindi bintu bishyashya agiye gukorera kuri channel yiwe cyangwa kuri account yiwe Yago cyangwa se umwite Nyarwaya Innocent. Kuri ubu ngubu account ye ikaba yamaze gufungurwa neza cyane, ndetse na video ze nyinshi zikaba zagarutseho. Benshi bagiye bahatinga bavuga yuko yaba yaciye ku ruhande agahidinga account yiwe, barabeshya. Abandi batangira kwipoza abantu ndetse banatekerereza abandi, ariko ntago ari byo. Nyirubwite Innocent cyangwa se Yago akaba yatangaje ku mugaragaro yuko umuntu waba waramugiriye nabi ndetse wamuciye inyuma akajya gureportinga cyangwa se akajya gutangaza account yiwe yuko iri mu makosa cyangwa iri gukora ibitemewe, ari umuntu baziranye kandi yafashije kenshi ndetse anamuzi neza cyane, usibye kubw'umutekano we yanze kumuvuga. Ngiyi video rero igaragaza ubuzima Yago yari yibereyemo ubwo yari kumwe n'umukecuru umubyara cyangwa se mama we umubyara, ari kumubaza ati mama unsengera wavugaga ngo iki, amubwira yuko yamusengeraga igihe cyose ndetse anasaba Imana ko bamufungura bakamusubiza mu kazi yarimo, akanaguma ndetse gufasha abandi bantu bababaye. Ndi kumwe na mukecuru wanjye ngo ubu ngo ari ku mavi cyane rwose ngo amaransengera. Nyarwaya Innocent ubu aka kanya account ye ikaba yafunguwe neza cyane ku mugaragaro, ariko akajya akihanangiriza abantu bose baba baramugiriye nabi ndetse n'abakoze ibiganiro bibi mu izina rye,
anashimira abakoze ibiganiro byiza mu izina rye, anagira ati abakoze ibi byose ndabashimira cyane, mwarakoze cyane, nawe ugira nk'uko ndagize birumvikana. Yes, hanyuma rero nkaba nakubwira ngo ukora subscribe niba utarabikora kugira ngo ibintu bikomeze kuba neza cyane, ndetse ukande share uhereze n'abandi. Nitwa JC, uri kuri MTV Mwarimu TV. Sigaye umusirimu. Usenga uvuga ngo ukirimo kunsengera. Usenga mvuga ngo Imana ikugire neza, usubize ku kazi kawe, ubashe gufasha utishoboye, ujye ukomeza ugire neza bagenzi bawe, kandi ni ukuri imirimo yo gukora Imana izagiye guhembera. Imana iguhe umugisha. Wambaye agakanzu keza. Sigaye umusirimu. Kireba Yago. Sawa. Ibintu byari